Ni meza twishimiye kubona hano muri za mura farm. Ni kaze ariko ukigera hano kugira ngo winjire mu farm yacu hari amabwiriza ubugomba kubahiriza mu rwego rw'ubwirinzi bw'indwara. Ameza tubwo ni ukuvuga ngo kubera ko umuntu ubwe ashobora kuba mikrobe zigushobora kumugendaho kandi zikanduza inkoko, tugusaba kugira ngo mbere yo kwinjira mu famu hano hari ubwogero winjiramo ukoga umubiri wose, wamara koga umubiri wose ukoresheje n'isabune birumvikana, noneho tukabona tukaguha umwambaro wabugenewe usanga hano kuri famu, ni ukuvuga isarubeti, noneho tugaguha na bote zo kwambara. Iyo ibyo birangiye umaze kuhagira umaze no kwambara uwo mwambaro urugeramo hariya ukica kwinjira muri farm, hari ibase ukandagiramo irimo umuti hanyuma ukabona ugakomeza. Murakoze. Ndabona nambaye gutyo nkawe uraba wambaye nkuko nanjye nambaye. Uyu ni umuti ukandagiramo wica mikrobe zishaka kwinjira muri famu. Ibihe byiza kuri mwese mukomeje kudukurikira muri gahunda za Royal TV by'umwihariko mu kiganiro cy'ubuhinzi n'ubworozi. Uyu munsi turi mu karere ka Musanze aho tugiye kurebera hamwe ubworozi bw'inkoko n'uburyo bategura kandi bakanakora ibiryo by'amatungo n'ibyo nkoko birimo mu kigo za Murafidis Company. Ni ikiganiro ubuhinzi n'ubworozi kuri Royal TV. Njye ni Fulgence Yakizwera. Ndabarinze Jean Marie Vianney, umuyobozi wa Zamura Farm, ikigo cyororerwamo inkoko mu karere ka Musanze. Mu nzu yororerwamo inkoko zitera amagi, arasobanura ibijyanye n'ubu bworozi. Iyo nyine iragaragaramo inkoko zisaga 2900 ngo zitabwaho, yaba kuziha ibiryo bikwiriye, yaba uburyo zihabwamo amazi ngo isuku yazo ikitabwaho, zikarindwa ibyonnyi. Ibi byose byitabwaho ngo nibyo bituma inkoko zikura vuba kandi neza, zikaba zingana nk'izi zitarengeje amezi atatu zivutse. Ziratandukanywa buri nzu ikabamo iziri mu cyiciro kimwe. Izi nkoko ni 2928. Izi nkoko zifite igihe cy'amezi atatu zivutse. Izi nkoko ni nziza kubera impamvu zo kuzitaho mu buryo bwiza. Icya mbere, impamvu mubona izi nkoko zacu ari nziza, zibona ibyo kurya byiza byujuje intungamubiri zisabwa ku nkoko. Ikindi kandi izi nkoko mureba zitabwaho mu buryo bwo kuzirinda uburwayi bw'uburyo butandukanye. Ni ukuvuga ngo nta burwayi zijya zifuhura nabwo kubera ko Zamura Farm ikora ubwirinzi bwose bushoboka kugira ngo indwara zitabasha kwinjira mu nkoko zacu. Utu ureba tw'umweru ni icyo kunyweramo amazi kitwa drinker cyangwa se abreuvoir mu Gifaransa, kimwe n'ingiyi nayo ni drinker cyangwa se abreuvoir. Aha mureba niyo twita feeder, ni ukuvuga ko inkoko ariho irira ibyo kurya byayo. Inkoko iraza ikarira hano ku ruhande ko mureba, inkoko iraza ikagenda
ibitora ibyo kurya hano ku mpande. Ni ukuvuga ngo inkoko ntizirira hasi. Ibi rero bigatuma inkoko zigira imibereho myiza mu buryo zitabasha gufatwa indwara uko bigaragara. Nubwo burya inkoko bimenyerewe ko itora, mu bworozi bugezweho ngo si byiza kuzirika ngo zitoragure hasi aho ziboneye, ngo nazo burya zishobora kwandura indwara zitandukanye zituruka ku mwanda harimo nk'inzoka. Ikindi ngo kuzirika zigatorera hasi bituma zunama cyane bikazigiraho ingaruka mu mikurire. Uretse kandi ko ngo atari na byiza kuziraramisha ngo zishyirire ibyo kurya aho zibikura hazigombye kurarama, ngo zigomba kurira hejuru ariko kandi aho zigera bizoroheye, kandi hasi hakaba harimo imiti ituma zitandura mu gihe ziriye icyatakaye. Murabona ko impamvu iyo inkoko itora hasi, inkoko ihakura uburwayi buryo butandukanye cyane cyane inzoka zo munda. Bityo rero ahangaha inkoko ibasha kurya ikarya ibiryo bisukuye kandi ikabirya mu buryo nayo irya itavunitse cyane, kuko iyo yunamye cyane bituma inkoko nayo ubwayo ihagirira ibibazo. Ikindi kandi iyi inkoko iriye nanone izamutse cyane bishobora gutuma nanone igira uburwayi mu maguru. Bityo rero inkoko yacu irira muri urugero mubona. Ni ukuvuga ngo kubera ko hari igihe hari ku ruhande bishira ukoreramo hano abagomba kureba buri gihe ko ibiryo bihari, ni ukuvuga ngo buri gihe bigomba kubona ibyo kurya kuva mu gitondo kugeza kuri aya masaha y'umugoroba. Ibiryo bigomba kuba birimo, igihe inkoko ishakiye kurya ikabirya ikongera ikajya kuruhuka, igihe ishaka kurya ikongera ikagaruka ikarya. Ibyo bituma nanone inkoko ikura neza kandi ikagira imibereho myiza. Ni nayo mpamvu mubona nyine inkoko zacu zifite ikigero cyiza kandi kibereye. Wakwibaza impamvu inkoko nyinshi nk'izi zaba ziri hamwe ariko ntisifi cyangwa ngo zirwaragurike, mu gihe hari naho usanga nke kandi zitatanye ariko zibasiwe n'uburwayi. Uyu mworozi avuga ko izi ziba zikingiye ariko kandi ngo ubwirinzi bushyirwamo imbaraga mu buryo bukomeye he buri munsi, ibyo agereranya n'umusirikare ku rugamba. Nabashe kubabwira cyane icya mbere ni uko inkoko zacu ziba zikingiye neza, zikurikira inkingo zabugenewe, zizibonera ku gihe. Ikindi kandi tuzikorera ubwirinzi, kuko ubwirinzi twabugereranya nk'umusirikare uba uri ku izamu. Bityo rero ibyo bituma indwara zitinjira mu nkoko uko ziboneye. Izi nkoko mureba ni imishwi twazanye zivuye nanone mu maturagiro yabugenewe. Twe tuzana inkoko z'umushwi w'umunsi umwe, tukabasha kuwurera kuva kuri uwo munsi wa mbere kugera kuri iki kigero mureba. Korora inkoko nyinshi nk'izi kandi zitera amagi, nanone wakwibaza niba nta kibazo cy'isoko urya amagi bagira. Uyu mworozi avuga ko uretse no hirya no hino mu gihugu, ngo no mu karere ka Musanze aho aherereye aya magi ngo aragurwa cyane. Muri rusange uyu mworozi avuga ko korora inkoko ari umurimo nk'indi yose kandi wabyitayeho neza inkoko ngo zishobora kuguteza imbere. Oya, ntabwo kuko dufite isoko ry'amagi rihagije, isoko rirahari kandi ari abaturage bahani Musanze bakeneye kurya amagi, ndetse nabo hirya ya Musanze baba yakeneye. Bityo rero nta kibazo cy'isoko ry'amagi dufite. Murabona izi nkoko zose uko muzireba zizatera amagi ariyo tujya tugurisha. Murabona hariya hari igihe habaho udusanduku, tura dusanduku mugenda mureba igihe inkoko zigenye igihe cyo gutera, nimwe zigenda ziterera amagi, noneho natwe tukagenda tuyavanamo tuyashikiriza muri stock yacu ahagomba kugera. Muri rusange inkoko zateza umuntu imbere kuko ni umurimo nk'indi yose. Ni ukuvuga ngo rero inkoko zateza umuntu imbere zikamubeshaho akabasha nawe kwiteza imbere uko bikwiriye. Umworozi avuga ko iyo bazanye imishwi mu gihe runaka bayishyira mu nzu bakayitaho kugeza zibaye inkoko zitanga umusaruro ndetse zikanasaza. Iyo bitegura kwakira indi mishwi bifata umwanya, hagatunganywa aho igomba gushyirwa ndetse hakanatunganywa ku buryo bunoze ibikoresho byakoreshwaga kuzishaje. Ibi rero ngo bituma izije nta kibazo zigira. Inkoko igize ikibazo ishyirwa ahantu hayo nyine igakurikiranwa ku buryo bwiza kandi bwihariye, dore ko hari n'igihe iba itaragize imbaraga zo kurya bihagije nk'izindi. Buri gihe zirapimwa hakagenzurwa imikurire yazo niba ari myiza. Uburyo zigaburirwamo nabwo zihabwa ibipimye kandi bakamenya ko zahaze, mbese n'ukwita ku buzima bwazo buri munsi.
none se niba bimeze bityo ninde ugomba korora inkoko azorora gute asabwa iki Ndabarinzi Jean Marie Vianney umworozi w'inkoko umuntu ugiye korora inkoko asabwa byibuze mbere na mbere agomba kugira ari inkoko zizaba ni ukuvuga inzu yujuje ibyangombwa byose bisabwa yabugenewe yuzuzo yinjiza umwuka neza yinjiza urumuri neza icyo kandi tanya idatuma amazi nyine amanuka mu nzu n'ukuvuga igihe imvura irimo kugwa ibyo rero bituma ya matungo agiye korora azamererwa neza icyo ni kibanze rero ni inzu yabugenewe ikindi nanone ni ukumenya hazavana ibyo kurya ese ibyo byanjye nzabivana hehe nzabivana hehe kuko ibyo kurya nabyo bigomba kuba byujuje ubuziranenge kandi byujuje intungamubiri inkoko zisabwa kuko inkoko nayo ibikeneye ibyubaka umubiri ibitera imbaraga ibyo byose rero biba bigomba kuboneka kandi ku buryo bwuzuye umworozi agaruka kukitwa kugusazura inkoko ariko se bazisazura bate mu nzu yororerwamo izigeze hagati zitera amagi avuga ko iyo zikuze bazigurisha abantu bakazirya kandi ngo ziba ziryoshye nta kibazo nubwo ziba zarazaniwe gutera amagi nyuma yaho rero ngo bongera kuzana izindi ntoya cyangwa se nshyashya twebwe inkoko zacu ntabwo tuzimura zitwatwara zishuhirije mu gice kimwe cy'inzu noneho byarangira ukwezi gushize tukazifungura zigakwira inzu yose ni muri urwo rwego rero inkoko zacu tuzizanamo ku munsi wa mbere zirimo zikazavamo zishaje ikindi kandi isaso tuyishiramo mbere y'uko inkoko zinjira tukayivanamo inkoko zishaje tuzigurishije dusazuye izi nkoko ubwo ni ukuvuga ngo zifite ibyumweru 40 ni ukuvuga ngo zisigaje ibindi byumweru 32 ni ukuvuga ku byumweru 72 tuba tuzisazuye tukitegura noneho tukazabona tukazanamo imishwi mito kuzisazura ni ukuvuga ngo turagurisha uko zakabaye zose zishaje turazigurisha tukongera twazanamo imishwi mitoya ni ukuvuga ngo icyo gihe iyo zigeze icyo gihe cyo gusazurwa zoherezwa mu maresitora zikaribwa ni ukuvuga ngo inkoko ishaje ntabwo ihambwa ahubwo iraribwa inyama zazo ziba zimeze neza ni inkoko nziza iba ariyo kuribwa nyine iryoheye buri muntu wese ariko se niba bimeze bityo inkoko yaba igomba kwitabwaho igahabwa ibiryo byujuje intungamubiri nk'izikenewe mu by'umuntu arya yego ngo niko bimeze n'ikimenyimenyi igihe bazihaga ibiryo bitandukanye kandi bivangavanze ngo nazo zahindaguraga umusaruro ubu ngo bamaze gusobanukirwa uburyo bwo kugaburira inkoko aha ni kubivuga gusobanurira naguha urugero ubu uko mureba mbere tworoye tutari twabona ibyo kurya byiza ni ukuvuga ngo ibyo kurya twagenda kwigurira buri kintu muri Kigali tukaza tukabyikorera ariko icyo gihe kubera ko wasangaga nyine bidakozwe neza kandi bituje ubuziranenge wasangaga habaho impinduka ya buri gihe ya buri kanya yerekeranye n'umusaruro twabonaga ariko kuva aho tuboneye ibiryo ni ibiryo byiza bikoze neza intungamubiri zose ziba ziri ahantu mu kigero gikwiriye ni ukuvuga ko ubu ngubu tubona amagi kandi igipimo cy'umusaruro wacu ugasanga gihozeho kubera uburyo inkoko zacu ziba zariye iyo twamaze gukusanya amagi tuyashizana hano muri stock ari ku matrays itray ibiriho amagi 30 ni ukuvuga ngo kubera ko nyine abakiriya baba ari benshi aya mubona niyo yarasigayemo kuko andi abakiriya bari bayatwaye abaturage batuye hano baraza bakayafata abacuruzi nanone nabo baraza barayafata ku buryo uko amagi yinjiye ni nako agenda asohoka kuko twabegereje ibiribwa byubaka umubiri
ku buryo buboroheye ikindi kandi nanone tubahifumbire ku buryo ibihingwa byabo usanga ari ibihingwa bimeze neza ikindi nanone hari abantu bakora mu famu nanone nabo babonye imirimo ku buryo babasha gutunga ingo zabo kureba no gusobanurirwa uko inkoko zitabwaho twerekeje mu ruganda rutunganya ibiryo by'amatungo harimo n'iby'inkoko by'umwihariko. Ngirumatse Fabie umukozi mu ruganda za Murafeeds Limited rukora ibihe ruherereye mu karere ka Musanze arasobanura uko ibi biryo bikorwa ni mu buryo ubona ko bugezweho. Aha turimo ndani turi mu nzu turi hano mu ruganda nyine urabona izi ni mashini. Ni mashini z'ibigori tubisukamo hano kazamukamo hano bikazamo hano ikabisya yamaze kubisya bikamanuka gutya bikazamuka byamara kuzamuka bikaza muri iki kigega ubwo byamara kuza muno mu kigega ubwo ni ukuvuga ubu ni ububiko bw'ibigori twamaze gusya noneho hano iyi mashini isya ibigori igasyana koto ikongera igasyana iyi soya ubwo ni ukuvuga ngo hano iyo dushizemo koto nayo irayisya ikayizana iraza ikayishyira mu iki kigega na soya nayo iyo tuyizanye hano imaze kuyisya iza muri kino kigega ubwo tuba ni uburyo bwo kuyibika dushyiramo kimwe kimwe nk'ubu iyo ibigori twamaze kubisya duhindura umwanya w'ikigega hariya kuri mashini duhindura umwanya w'ikigega nimba dushaka gushyira mu kigega cya soya turahindura hari imashini mbese ubwo dukanda hariya kuri ntuza hari porogaramu ihari turahindura tukanda mu kigega cya kabiri twaba tugiye hano kuri koto nabwo tugashyira mu cya kabiri mu cya gatatu tugahindura twaza ahangaha hano kuri sindikeke nayo ni aho ngaho tuyisya nimwo tuyinjiriza nayo iraza ikayisya ikaza muri iki kigega none ni ukuvuga ngo iriya maize bran yo ntabwo tuyisya iriya maize bran nako iyi maize bran ni ukuvuga ngo icyo ni nk'ibisigazwa by'ibigori ibyo ntabwo tubishyira hano ahubwo turabizana tukabisukamo ahangaha ni ukuvuga ngo hano soya ijamo iyi ngiyi tuba twayikaranze dore imashini y'ikaranga iyi ngiyi iyo tumaze kuyikaranga hano tuyishyira ahangaha none igihe cyo kugira ngo tuje kuyibika mu kigega tukayizana gutya tukayisya hano ubwo iyo tumaze kubisya byagiye mu kigega ubwo ni ukuvuga ngo tugiye gukora ibiryo by'amatungo turagenda hano turaza hano kuri mashini tugashyiramo komande niba ari inkoko zitera tugashyiramo iyayo komande none iyo tumaze gushyiramo komande hano hari ibiro urakanda gutya hari porogaramu irimo ubwo ni ukuvuga ngo hari ibiro biba byaragenwe biraza gutya urabona izi ni inzira ibi ni bya bigori byaje hano tubirabisukira hano ni niya mashini iri kubisya ari iriya none iyo tumaze kubisya biraza bikamanuka hano gutya bikazamuka hano urabona gutya bikaza gutya bikaza muri kino kigega aricyo cy'ibigori kigega cya mbere soya nayo ikaza muri kino kigega
ubwo ni hano tuba twayibete ahanga twashaka iyi koto tuba twayibete ahangaha niyi ntuza iyi Nissan Frawa niyo tuba twayibete ahangaha no kuvuga ngo ya mezi brani tuyisokira ahangaha irazana ikaza muri iki kigega Umukozi avuga ko ibiryo by'amatungo babikora mu buryo bumwe ariko bigatandukanira kubigize intungamubiri bagenda bashyiramo bakurikije itungo irya ryo byose tubikora kimwe uretse ko biba bitandukanye ni ukuvuga ngo iby'inkoko hajamo amafi ni ukuvuga ngo iby'ingurube nta mafi dushyiramo iby'inka nta mafi dushyiramo ariko ni ukuvuga ngo porogaramu biri hariya iyo dushaka iby'inka hari porogaramu dushyiramo iyo dushaka iby'inkoko tuyishyiramo iby'inkoko zitera iby'imishwi iby'izi nyama urabona ibi ni ibigori iyo twabishyize mu mashini ikabasya nibyo bihinduka ibi ngibi ibi ni ibiseye ibi ni ibidaseye hano iyi ikaba ari soya iyo tumaze kuyisya ihinduka gutya iyi yitwa koto iyi ntabwo iseye iyo tumaze kuyisya ni gutya ihinduka iyi ni sunflower ariyo bihwagari noneho turabisya iyo tumaze kubisya ihinduka ifu gutya twagiye aha ni ku ndagara izi ni indagara turagenda tukazishyira mu mashini ikazisya iyo tumaze kuzisya zihinduka gutya zibuze ziraseye iyi ni burani imeze gutya nta kindi tuyikoraho iyo twarangije kubikora tubivana hano tubizanye tugiye kubibika iyi ni sitoke y'ibyo twarangije gukora urabona aha ni ibiryo by'inka aha ni ibiryo by'inkoko ziri gutera aha ni ibiryo by'inkoko zigiye kugera igihe cyo gutera aha ni inkoko z'imishwi n'imishwi ahangaha ni ibiryo by'inkoko z'inyama y'imishwi aha ni iby'inkoko z'inyama zigiye cyo kuribwa Matthew Gakuru Karugarama umuyobozi w'uruganda Zamura Feeds rukora ibiryo by'amatungo avuga ko uru ruganda batekereje kurushyiraho nyuma yo kubona ko mu Rwanda hari ikibazo cy'umusaruro w'ibikomoka ku matungo bitewe no kutabona ifunguro rinoze ry'aya matungo Zamura Feeds ni uruganda ruto rutunganya ibiryo by'amatungo tukaba tugamije kugeza ku borozi ibiryo by'amatungo byujuje ibisabwa kugira ngo tubashoboze kuzamura umusaruro wabo waba umusaruro w'amata umusaruro w'ibikomoka ku mata umusaruro w'amagi ndetse n'umusaruro w'inyama mu Rwanda hari haragaragaye ikibazo cyo kubura umusaruro w'ibikomoka ku matungo aho ndavuga umusaruro w'amagi umusaruro w'inyama ndetse n'umusaruro w'amata n'ibikomoka ku mata kugira ngo rero icyo kibazo gikemuke neza byasabaga ko nk'abanyarwanda duhindura uburyo twororera bya kijyambere tugahindura uburyo tugaburira n'amatungo kugira ngo wa musaruro nanone navuze w'amagi umusaruro w'inyama ndetse n'umusaruro w'amata n'ibiyakomokaho urusheho kuzamuka ndetse tukabasha kugera kuri uwo musaruro ariko nanone abo borozi bakabasha no gusagurira n'amasoko nyamara mbere inkoko bazishyiraga ku gasozi zikazenguruka zihahira bikaba ibyo Gakuru Karugarama Mafini
avuga ko ibya kera byahindutse nkuko nibiribwa bigenda bigabanyuka ngo ni nako nibitunga inkoko bigenda bigabanyuka kandi nanone zitezweho umusaruro utubutse ngo niyo mpamvu zigomba kugaburirwa neza inkoko za zo mu gihe cya mbere sizo nkoko z'iki gihe nibibazo turi kugerageza gukemura by'inzara n'ibura ry'ibiryo nabyo ni ibibazo bitari bihari muri icyo gihe inkoko z'ubu yenda urugero natanga nuko inkoko z'amagi ziba zigomba gutanga igi rimwe ku munsi mu gihe za zindi zacu twari tumenyereza inyarwanda wazigaburira uko wishakiye ariko nanone uwo musaruro ntugereho soya ibigori ibihwagari amafi n'ibindi ibi ni ibiryo byiza ku bantu ndetse banakeneye rwose none se ubu iki gihe nicyo gufata ibiryo nk'ibi bigahabwa amatungo ubusanzwe yo ashobora no kwirira ibyatsi gakuru ka rugara mamafi avuga ko kugaburira neza amatungo witezeho umusaruro uzagutunga ibi ngo abari nko kwigaburira iyo tugaburiye amatungo natwe tuba twigaburira ubwacu gufata ibigori na soya tukabivanga mu mvange y'ibiryo by'inkoko cyangwa se by'ingurube cyangwa se by'inka ariko ibyo biryo bikazavamo ibindi biryo navuga ko byisumbuyeho ndavuga nk'amata cyangwa amagi cyangwa se inyama navuga ko kugaburira amatungo ni kimwe nko kuba natwe ubwacu twongera ibiryo tuzabona ntabwo ari ugupfa kugaburira amatungo y'ubwayo ahubwo ni ukureba uwo musaruro uzava muri ayo matungo niwo tuba tureba cyane urugero yenda natanga ni nko ku biryo by'inka ababikoresha byacu umuntu utanze ikiro kimwe cy'ibiryo by'inka akuramo litiro ebyiri cyangwa ebyiri n'igice z'amata wiyongeraho z'umukamo ibyo ni ibintu byiza cyane ntabwo kandi twabigeraho tukigabura kwa kundi twagaburaga mbere uburyo bwo gushyira ikoranabuhanga mu gutegura no kwita ku biryo by'amatungo hagamijwe gushaka icyazamura umusaruro byagiye bikorwa mu mahanga mu bihugu byateye imbere ariko niba abanyarwanda nabo bamaze kumenya akamaro kabyo nta gushidikanya ko uyu musaruro ushobora kuziyongera nubwo hagaragara ubwiyongere bukabije bw'abaturage n'ibikorwa byabo tabona ari byiza tabona korora inkoko bisaba kubyitaho ugashyiramo imbaraga reka rero tubashimire mwese mwabanye natwe muri gahunda za Royal TV by'umwihariko mu kiganiro cy'ubuhinzi n'ubworozi twarebeye hamwe uburyo ki ababashije korora inkoko babashije kubikora neza kandi bikabasha kubateza imbere hano mu karere ka Musanze twarebeye hamwe uburyo ki korora izi nkoko ugomba kwitwararika ukita ku mabwiriza ku buryo utari butume hari indwara ibasha kwinjira muri izo nkoko kandi zikaguha umusaruro ku buryo bugaragara wabashije kuzitaho reka rero tubashimire ko mwabanye natwe n'ikiganiro ubuhinzi n'ubworozi mbararikira icy'ubutaha ngena Fulgence Kizera Imana ibarinde mwakoze cyane turabashimiye mwakoze yego musigara mahoro